Ariko muzehe, witonde. Ariko se? Ngize amakuru mabi nkumvaho, nahita nyikata Ye niko. Neza, nkahita nyikata, reka. Ariko se ubu nzamenya ari ibiki? Nayigira gutya. Humura, humura, nayo uzumva, humura. Ewe, ubu se agisizeho bahu? Yewe. Ah, dore n'inka yari inashonje. Mama! Mama! Karame mwana we. Ese wari wagiye he? Nari nagiye kandi ubona mvuye mu nzu. Eh, ntacyo mama. Kanjye gushitura amazi nyine. Dore nari mvuye no kwahirira amatungo, ubundi nze njye no gusura Berekimasi ndebe uko ari kwitegura kujya ku ishuri. Kandi iyo uri umwana udafite ababyeyi buriya ni ikibazo. Wasanga buriya biba bitamworoheye. Ah, kandebe ibido njye kuvoma n'amazi nabonye harimo makeya. Ubu ubu ngubu ndayikurayo ra. Mwana wanjye se, ko natwe tuba dutwererekanya, nusanga bitameze neza uramufasha iki? Imvura meri ndagaswe. Ngura agaki mwana we. Sorry mama, nari nibagiwe yuko utabikunda. Gusa niyo umuntu atagira icyo amufasha, ariko nibura abona ko muri kumwe, bityo bikamurinda kwiheba atekereza ko ari wenyine. Reka nzane amazi mama. Ntacyo, genda uteruke. Ariko umwana wanjye ko numva yangiritse ra, ngo ndagaswi. Ariko buriya ari njye n'umwana wanjye, ninde wigishije undi imvugo z'imihanda ra? Ariko ubwo niwe, kuko ari we w'iterambere. Aha iterambere ibyo rizazana nabyo. Aha reka nigire muri dushe, ndabona iri zuba rimeze nabi. Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mwana we songa libala oh yeye. Il m'appelle comme ça. Viviane, il m'appelle comme ça. Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mwana we songa libala oh yeye. Mobali na nga Kasongo mwana we songa libala oh yeye. Yewe. Burya bwose ni uko uteye agaswi, najyaga nkwibeshyaho. Baba we, nibagiwe cya ndaje ndakwiyahura nushaka unyica. Kunyinjiranye wa rugabo, ndaje ndavuze induru bagufunze. Rega nta n'isoni, ruje rwunyinjirana nta no gukomanga. Ase sha, urumva niba navuze ngo nushaka unyica, urumva kumfunga aribyo ndi gutinya se? Kumfunga no kunyica ikibabaje ni iki? Ndaguswanyeka amatiku, sindi buvire aha ngaha wowe, ntabwo ndi bukureke. Ahubwo reka nkupyatagurire aha ngaha vuba vuba, rwa rwana rwawe rutaraza aha ngaha n'ucomokere rutava runangiwe wakajwita. Reka reka reka, ahubwo nta nubwo nanaringa iby'icyumba. Mbana n'ibiraya hano. Reka njye mubyakagure. Ariko mama, baratuma abantu bo muri uyu mudugudu bagiye. Ndabizi, ni umunyamahanga wasanga bise. Bikora ibibi, nta n'icyiza bakwikora. Yego sha, matiku we ahangaho. Indaya mbaye. Mbe muzehe. Karame mugore nkunda. Fugufuya umugore ukunda. Eh? Umugore ukunda, muzehe, ubundi bite byawe? Ni byiza. None se ninde waduteranyije, madamu? Ninde koko? Aduteranya se turi imibare? Aha. Ntaduteranije ko bateranya imibare, bateranya abantu, bateranya turi imibare se? Kasongo ye. Ndakwiyamye, ndakwiyamye muzehe. Ariko se nakugize nte koko? Ngiye kukubaza ikibazo. Yego. Kandi mu kunsubiza ntiwitiranye ibintu, uvuge imbwa mu mazina yazo. Imbwa mu mazina yazo? Ubu ndafata inka nyita imbwa nyine? Ndabikubwira ukuri bubimbaze niko ndi bubikubwire. Ako se mana, ewe. Niko ye, harya ngo yego dawe, ngo umwana wanjye arakwanga na bagenzi be se nabo barakwanga? Eh? Na bagenzi be barakwanga ra? Bagenzi be se bataniye hehe? Bataniye he aho wagira ngo barabandoza? Ahubwo ubona nasigaye ninya no kugenda ijoro ngo hatazagira ikimutaza, ewe. Biriya bavuga ngo ugenda uyoragura abakobwa n'abakecuru mu muhanda ni ibiki? Binsobanurire. Ariko se ibyo ngibyo hari aho wari bwabibone koko? Hari aho wari bwabibone ibyo ngibyo? Oya muze, nsobanurire ibyo. Uzi kuyoragura inkumi n'abakecuru, binsobanurire. Ako nagenze narabona mucutse umume, noneho ndabonye. Sobanura. Ubu se mbayoragurira hehe? Kuvuga ngo mucutse umume si ubwo ni ukubisobanura? Nyine pe, ntabwo ibyo njya mbikora kandi ndakakubura rwose pe. Koko uragira ngo nzagirende koko rwose kubona ko ntacyo nakora? Iyi nkuru ni kimomo ngaba ugera ku Ahubwo yewe, nyine ubwo ngubwo wabonye nza nkufata kugira ngo nyine iyi ndi ubwo nyine ndi wa mwana murizo udakizwa urutoki. Oya, bari kubivuga hanze, bari kuvuga ngo mututse umwume umukobwa kubita hasi. Ariko nakubise nde hasi? Ubu ko nisaziye n'izo mbaraga ndacyazigira, ewe sa. Ejo umufata se wabonaga ari ishasho. Yego mama, yego. Ariko se have nawe. Reka agasuzuguro. Nakubwira. Reka agasuzuguro. Nakubwira sha, nakubwira. Oya rata muzehe, uriya mwana ibyo ntubyiteho, ariko buriya mba ngira ngo mbese menye yuko ari njyewe wihariye njyenyine, urukundo rwawe nyine ari njyewe njyenyine. Ii, biriya wibyitaho rwose. Mbese ni ibyo ngibyo, ariko nawe wamenya kuneka. Ii, wa ntubyiteho. Oya, ibyo se ngira ngo njyewe usibye ko wenda navuga ko najya mbikora. Buriya se ntibyarangiye? Yewe. Oya, byarangiye. Iyo nza kugira ntya nkagira aho nca, yewe waruncakiye. Neza pe. Ariko yewe, nawe ntuzongere kunkanga madame, uzi ko nari natitiye. Narimukanze se. Ahubwo Oya, tuzi umutima, tuzi umutima. Nuko bibaye atari byo, naho yaza kuba ari byo, yewe. Wari watinye. Oya, Wari oya, wamfashe. Oya, tururuka umutima rwose muzehe. Iyo nza kuba nka ba bandi bagira batya bakagira aho banyura, yewe, ugira ngo sinarimbaye nka bamwe bavuga ngo. Ngo burakeye bababone. Rwose buriya yewe nari ngaragaye ahubwo se kari akana kacu. Ariko muzehe, witonde. Ariko se ngize amakuru mabi nkumvaho nahita nyikata Niko neza, nkahita nyikata reka. Ariko se ubu nzamenya ari ibiki? Nayigira gutya. Humura, ntayo uzumva, humura. Ewe, ubu se agisizeho bahu? Yewe ya. Mbana n'ibiraya hano. Sha, hano umuntu agenda koko imyenda iraduhemukira. Bikora ibibi. Mbega ibanga imyenda iba yifitiye baba we koko! Singaye wa muhanzi ngo amabanga yaritswe menshi nk'isume muri loji, imyenda y'abakobwa nayo ifite ako. Ubu naba nirase gutya ntagigere umuhungu ugasanga irampingukanye, ako ntacyo ubu niyo cyane igamaje Nta n'ikiza kugira bakwikora. Ntacyo kubiswe wariye se ntacyo maze ma urakoze. I don't want peace. I want problems always. Don't run! Nari narapfaniranye rwose, mbega amatiku azagaruke kabyara byanjye. Yesu we! Mana yanjye, arakabyara impanga amasaka yeze ankoreye akazi numva nari maze igihe kinini cyane ntakikumva rwose. Yo, ndumva nezerewe, ndumva umubiri wanjye urambutse. Mbega. Oh, ndumva nishimye. Indaya mbaya. Ariko ubu nigiraga ibitira buriya irandura iyo nyivuze hakagira umurura sinari be nitesheje. Mbega amatiku we, yo kabyara impanga amasaka yeze, yo kabyara byaje inka. Yuu! Yaba yazaga akibera hano, mbega ukuntu numvishe mwishimiye, yababa we. Ndumva nezerewe, akanyamuneza mu mutima wanjye ni kose rwose. Yuu! Umva Mate, uzagaruke. Uzi ko meze nk'umuntu uri kubimubwira byumva we. Byinshi ibi byose n'uyu nguyu ni we. Ariko ntacyo, ankoreye akazi. Ubu noneho ibyo akora simbyitayeho, ubu azajya aza mwakire nk'umwami, agira ibyo yitaho byari byarasinziriye. Baba we, imyaka 10 yose uyu munsi arabikanguye pe. Bati uzagaruke ujye ubyitaho umunsi ku wundi. Yesu we, mbega amatiku. Umva, uyu munsi ni udasanzwe, ndawandika, umva ndawandika ku nkingi y'umutima wanjye pe. Noneho cya gihugu nigishaka cyize, ibyo yitayeho yabikemuye, ntacyo bintwaye. Nari mvugishijwe. Aya mwana wanjye ntabwo ari igihungu, naze ahubwo naze nawe hari utuntu ajya amfasha bitamfasha. Mbana n'ibiraya hano bikora ibibi, nta n'ikiza bakwikora. Ndio yakwica wala. Ahantu honyine Yesu we. Il m'appelle comme ça. Kasongo ye mobali nanga Kasongo mwana we songa libala ye. Mwana wawe ko watinze? Mama, nahuye n'urungano dutindaho gatoya. Ntago ariko nabikoze. Ntacyo upfa kuba uyazanye. Ejo mama yari yinyishe. Ariko ubwo ijerekani niba iri gutuma witakisha gutyo, mwagiye mureka kuba abajeyi. Ahubwo se mama, ubundi ubwo ngubwo uri kumva wakuraho ubwatsi wangiza ugashyiraho ibidu ukumva yuko byaba byoroheye umuntu. None se kari akazi nyine ugomba gukora, nta urakinubira kandi. Mama, ariko nawe uzajya umenya uko wabyisha umuntu. Ko none abana b'iyi minsi ntawamenya ibyanyu, ndabona nazi. Kasongo ye omali nange Kasongo mwana we songa libala oye. Don't run! Ego ko ese Jumbe yari wowe? Ariko none cyamaye ese mati yewe. Yo. Yego, wagabanyije kureba guzwa hano, nta nubwo wari wamenye uwo ari we, nta nubwo wari wamenye ko ari njye koko. Yego ko matiku, ikibazo se ni iki? Cicika sha, ntabwo nari nakumenye se wowe uri umunyamahanga, we gihumuhe n'undi tuziranye. Na wundi gihu uyu munsi niwe munsi wa mbere mwiza kuva nabona kitwa matiku. Ahubwo sawa sha, kandi ngiye nari none se habaye hehe ubwo? Salama mati. Sawa sha. Kasongo ye omali nanga Kasongo mwana we songa libala oye. Bite sha gifu mwabera sha ngwamo, ariko matiku subizwa ndakana keza yambi eko mbega igihombo we nari naragize yo amashu baravuga ngo amashongore ma ese nawe gerageza ariko gifu wagereka koko ujye uhobera umutwe. Mva wa kigabo, ntabwo ndi sesabayore, nongere nkwiyame ibintu byo kuza unyihobereshwa simbishaka, hato nazisanga naguyemo. Ako se sha gifu, ninde wakubeshye yuko umutingito w'ikibuno uritura wese? Cyangwa bakubeshye ko ubukana bw'imboga bwotsa imbere? Nta soni sha, kandi kuba ikimasa cyica ntibigikuriraho ko kiribwa, ntabwo yabujijwe ko ikimasa cyica kiribwa nuko wumvishe berewe iyi gicishemo namwenyura, ariko nibyo ntabwo kuba ikimasa cyica bigikuriraho ko kuribwa. Nanjye matiku nabakana nk'abandi. Umva nta na kimwe ndicyo muri ibyo ngibyo uvuze rero, umva kandi ubyumva ubyiteho wa kiraya we. Dore nyashi nkaba matiku kuditigisa ndagatoragura amashusho akumira koko ni cross rya Bugera niko sha. Yeba mbega ibanga ry'imyenda. Ako nukuri reka nkubwire basi uzampa amahirwe make mbana n'ibiraya wenda ninjiyemo gakeya sibyo? Winjira ujya he? Ako se gifu wagereka ako ubundi bikora ibibi. Matiku mfite n'amafaranga ariko matiku urabona ko nyinde cyara akabogari sibyo? Ya reba aka gafesi, reba kamatiku. Garukira ngaho wa kigabo, uzabanze utigise bene wanyu. Nawe umwibagirwe. Ariko nawe waza muri bene wacu. Bene wacu nyine twamaje. Ngese nawe dupfana iki? Nyine twata tugipfana ku kanya. Twamaje kugira agafone keza, utuvuta tugezweho, duhumura akantu k'agapafume kameze neza, utwende nka kududeshiza nyine nka kugira nka gusirimu. Usanga ari ibyo nyine. Ariko sha ukuntu ufite akazina keza. Ariko abakobwa mwaragowe. Naho ubundi sha gifu nyine sha ahubwo ubitekerezo pe. Nuko ubitekerezeho kandi wasanga hari ikindi bagenzi bawe bakurushije. Eka. Baragusize. Eka. Aha. Nyamara ushaka wanyumva kugira ngo bagenzi bawe ntibagusize. Aha. Eka. Nigendere. Kumuka. Kano kana we, nose wakana we, wowe uri umuhungu nawe uri umukobwa. Ubwo ushatse kuvuga yuko nanjye nzisanga muri uwo muruho vuba cyane hubwo igituma se uzawisanga mu kugifite wa mwana we. Ubwo ni igiki? Ese wicaye hano mwana wa? Meze neza ariko. Meze neza mama, gusa iki se kandi mwana wanjye, reka nkubwire ntugahangayike, ukimfite ndi mama wawe. Kandi iyo ufite mama ufite byose, ariko mwana wanjye rwose. Wihangayika. Ahubwo uriya mushinga wambwiye ejo ukomeze, iyi nkuru y'inyuma kagifite ni keza nk'izina ryako mwana wa mbega agakobwa keza we, umva. Uriya niwe. Igitego mu bakobwa. Niwe nakunze mu bantu bose. Apana nyirabirantuza, uriya niwe nakunze. Nanjye nabonye kamba ku mutima. Ni keza cyane. Ni hoho nkuri inyuma gusa. Si wumva se? Kariya kakubyarira abana beza rwose, beza cyane. Ureke kiriya gicupuri ngo ni nyirabiraryoshye, ubundi wari wagikuye hehe? Mama, mbabarira, narakubwiye ugabanye ibintu byo kuvuga ko nari mfite umugore. Oya, aramutse anyuzeho akabyumva, ubu naba mubumbye mama, ahita ajya kuyobora pe. Ubwo urumva ushaka kumbura? Oya mwana we, ntabwo nakubura rwose. Ahubwo ngiye kubiceceka, ntabwo nongera kubivuga. Kariya gakobwa nagakunda, ntabwo nongera kubivuga. Mama, ni keza cyane, ntabwo nakavuga. Urumva nahita njya mu kanyaru. Nabiretse. Mama. Ahubwo reka duhe twiganire kuri kariya gakobwa, ni keza pe. Ni keza Ibindi cyane, mama. tubireke, kandi nawe uri umusore mwiza. Cyane rwose. Rwose. Ubundi nyine umubyeyi ni umubwira umwana we ko ari mwiza da. Oya rwose pe, nta nubwo ari n'ibikabyo. Yewe, kagira ati sizayicaho na ka nyirabasare hariya rwose ko karyoheye. Yewe, ako se ubu Mariyana nabimenye harya ngo ngazayicaho? Ewe, sinzamureka kandi nazanayica. Oya ye, ntago azayica ka nyirabasare hariya ukuntu ibintu yankoreye. Ewe, harya ngo azayicaho rwose. Abahizi twatarana, ubwo naba nsigaye he? Ubu koko naba nsigaye hehe? Ndabye. Karame. Mbese ko wivugisha erega bambe. Kugira ngo se ndagukunda, ntawakumbuza. Yigo se. Rwose. Nanjye urukundo rwanjye ni wowe naruhundagajeho. Nanjye usanze ari two tuntu nibereyemwo uvugana. Ariko se ubu koko ko mbona ibintu byanze bikaba amagasa? Waya, humura humura bambe, rwose ndagukunda. Uragira utyo ukaza umumbwira rwose umumpuriza. Ndaguhumuriza. Hata gato ukabona uratombotse. Ubu se yewe, ariko kankubwire. Rwose ndatomboka ndi urutambi. Ngaho si ibyo mba mvuga se kandi? Ndatomboka ndi urutambi. Ngaho nyumvira. Ntabwo ndi None urutambi, ahubwo ndashaka kukubwira yuko umva keretse urutambi rw'urukundo rwonyine. Yego. Rwonyine. Yewe. Kuko ntawakumbuza. Imana ishimwe, nuko nyine izajya ikomeza udushyigikire n'ubundi icara. Ariko bajyaga bagira bati niko zubakwa. Urabizi mugore nkunda kandi mwiza nishimira. Oya, ndakumva rwose. Burya nazibana zidakomanya amahembe, ariko witonde mvuze inka. Hey! Ariko reka Mvuze inka nkumva. njyewe. Nanjye rero nta byinshi, ndagukunda. Yego rwose. Cyane rwose. Nuko si uwo muhungu wawe muraganiriye? Nta kibazo ariko rwose. Wumvishe noneho uyu munsi aje ati. Oya, nta kibazo. Kaze njye gupfindikiranya cya nyirabasare, ubundi tujye twigira mu gitanda garafu rero n'ubundi ntawe uhari. Shemegi we, sheme ngaho. Aka kanya musize hano se agiye niyo ngufuri se? Ngaho ubu aka kanya musize hano ariza agenda none hasigaho n'ingufuri, ubu ndayigane koko. Mana we, mana we, mana we, inzara. Mwiriwe. Aha, egera imbere rwose, egera imbere, egera imbere. Muraho neza. Muraho, nizere ko uyazanye. Amacaro hariya dore kima. Icara hano. Nyirabasare. Ntabwo ari amafaranga rwose ugiye kumva, ntabwo twayabara duhagaze pe. Ni menshi. Niko se wa mwana we? Ni menshi pe. Kugira ngo amafaranga ni ikibazo. Ndi kubona wahinduye noneho. Iyi ntubireba se? Wahinduye mu giti. Ngaho shyira hano. Nuko rero none se kugira ngo yewe amafaranga yari karibu. Nyine shyira hano, nta rimwe nimba ari kabiri. Ewe nyirabasare. Baba buri. Ariko iki cyana nacyo cyishyuza. Urayazanye cyane ayazanye. Nuko se sha ko wishyuza giki? Mwangize, mwangize. Yewe. Nunu wowe humura, amafaranga yari karibu rwose. Mpereza rwose. Muri aho amakuru Ese ko muri inyuma y'urugo Nyirabasare sinza aha. Nyirabaki ariko wajya umenya ukuntu wubaha amazi urasinyo Ni shemegi ngaho mbabarira. None se ngagiye Nanjye nivire ku hariya hepfo ku gahanda dore nsanga ingufuri zayakinze kera. None se ikibazo iki gisaza bite byacyo? Uratoza umwana kubaha nawe ubwawe utubaha nikoye. Ngiki gisaza karame. Umva muzehe. Yego. Muzehe harya ni muzehe mucutse umumwe. Nuwe se mucutse amugwe. Wowe se. Dore uyu yaracutse. Uyu se? Yego. Amaye hagitari. Uyu se? Ese ko numva wagira ngo hari ibindi bintu mwapfuga. Oya. Weba witonze abanza n'ibyanjye hana. Turasize none. Utangiye kwisekeshwa Umva sha, baretse. Ni rwose muzehe. Tubwizanye ukuri. Ubu uyu mwana yanize gahunda zituma munagurizanya. Niko sha usigaye nyiba. Ibintu nje numva by'amafaranga Nyirabasare niko amafaranga Nyirabasare mwe murahuza gute? Oya ibya Nyirabasare byo nabyo. Nuko agize ati Nyirabasare nawuhari. Ariko ubundi ni umuntu wamutuburiye niyo mpamvu ni ariko none ikibazo yatuburiye nde? Nyine ni umuntu wamutuburiye n'umuntu sha aramutuburira amafaranga. Nibyo narindi mwo yarajya kugura umunyu se barayamutubura nibura uramuguriza ko nuvuze ngo yampe njye ndashaka. Oya nagoho yasibyo namwe ariko nawe rwose ubuzanye amahane nta no kwicara ngo usobanuze yewe. Muze karame ahangaha uzikaye kwa matiku. Ubaye nka gitari. None ntoza uburyo birazwi hose no mu karere. Ntoza uburyo njye ninjire wanjye se. Naho ubundi muze ihangane pe. Baragutuburiye ndabizi. Have uracyari umusore ndi kubona ukijega. Uzakorera yandi uzakorera yandi ihangane. Gusa nzakorera yandi. Ndabona wowe wanakiba pe. Ngo nguki?